Yes, reka twongere tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kuvugwa mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezwa n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse anavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye, urebe munsi ya video kandi kuri buti itukura ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe. Nyuma yuko ku itariki ya 23 mata 2022 mu gihugu hose mu ijoro haguye imvura mu bice bitandukanye, kugeza ubu ngubu hakaba amaze gusohoka raporo igaragaza umubare w'abantu bahitanwe n'ibiza byatewe n'imvura yaguye mu ijoro ryo kuwa gatandatu ku itariki ya 23 mata 2022. Nibyo tujye kugaruka tubabwira umubare w'abantu batangajwe bahitanwe n'ibi biza ndetse n'ibindi bikorwa remezo byangiritse kubera ibi biza. Ngusaba ubane natwe kandi niba ari n'ubwa mbere dukurikiye, urebe munsi ya video kandi kuri buti itukura ukore subscribe wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe, ariko dukomeza kugenda twihanganisha ndetse tunakomeza abagiriye ibyago muri ibi biza byabaye ku itariki ya 23 mata 2022 mu gihugu mu bice bitandukanye. Ni imvura nyinshi yaguye mu ijoro ryo kuwa gatandatu ku itariki ya 23 mata 2022 hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda, ikaba yarahitanye abantu 10, ikaba yarangije n'ibindi bikorwa remezo bitandukanye harimo inzu z'abaturage zangiritse mu buryo bukomeye cyane. Imibare Kigali Real News ikesha Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi mu Rwanda igaragaza ko imvura ikaze yaraye ihitanye ubuzima bw'abantu 10, harimo 7 bo mu karere ka Nyamasheke, 1 wo muri Ngororero, 1 wo muri Kicukiro n'undi 1 wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Hakomerekemo akandi abandi bantu bagera kuri 7, barimo 3 bo muri Ngororero, 1 wo muri Kicukiro, 1 wo muri Nyamasheke na 2 bo muri Gasabo mu mujyi wa Kigali. Mu nzu 22 zasenyutse zikaba zarasenywe n'imvura, harimo inzu 11 zo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, 1 wo muri Ngororero, 3 zo muri Nyamasheke, 2 zo muri Burera n'1 wo muri Kicukiro ndetse n'2 zo mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda. Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi ikabivuga ko irimo gutegura ubufasha bwo gufasha ndetse no gushyingura abahitanywe n'iyi mvura ndetse n'abasenyewe bakabona aho kubaba aho baba bakinze umusaya by'agateganyo. Iyi minisiteri kandi ikaba isaba uturere kwimura mu buryo bwihuse abantu batuye ahantu hashyira ubuzima bwabo mu kaga igihe kibiza, by'umwihariko nko mu mujyi wa Kigali. Iyi mvura ikaba yarateje imyuzure yangiza ibikorwa bitandukanye mu bice binyuranye by'umujyi wa Kigali, abaturiye imihanda irimo kubakwa bakaba rero bagaragaza ko itakorewe imiyoboro y'amazi y'imvura ituma atemba mu baturage akangiza imitungo yabo. Kicukiro centre mu mujyi wa Kigali, abakorera mu nzu y'ubucuruzi itangirwamo serivisi z'amabanki n'ibigo by'imari bazindutse rero bakura icyondo n'amazi yazanywe n'imyuzure muri iyi nzu. Zimwe mu mpapuro zifashishwa ndetse na za mudasobwa byangiritse. Ni nako rero bimeze ku bacuruzi nabo bapakururira ibicuruzwa byarengewe n'amazi, aho bavuga ko iki ari ikibazo gikomeye by'umwihariko apakurirwa imodoka ndetse n'ahari isoko ry'imbuto n'imboga mu gice cyo hasi cy'inyubako. Amazi akaba yarayuhuzuye araharengera aho by'ibi bicuruzwa byarengewe. Aha akaba ari Kicukiro centre. Abakorera muri aka gace bemeza ko iyi myuzure yatewe n'uko kuri uyu muhanda urimo kubakwa nta miyoboro y'amazi yacukuwe, bikaba rero byaratumye ibicuruzwa byabo byangirika. Uwitwa Nyirandikumana Jean Darik akaba yaraganiye na RBA yagize ati amazi ava mu muhanda yinjira mu nzu hose
amafirigo yose yarengewe ubu turabarura ibifite agaciro ka miliyoni 24 n'ibihumbi 800 byangiritse. Aya mazi kandi yageze no mu ngo z'abaturage zimwe mu nzu zabo zikaba zasenyutse. Umushoramari witwa Manzi Frank ufite iyi nzu y'ubucuruzi ikorerwamo n'abantu basaga 260 muri Kicukiro Centre yagaragaje ko ikibazo cy'amazi abasenyera ava mu muhanda bari barakigaragaje na mbere basaba ko abarimo kubaka uyu muhanda Sonatibe Gahanga bacukura imiyoboro y'amazi ariko ngo ntibigeze babona igisubizo. Amazi araturuka Gahanga anava mu yindi mihanda nta miyoboro agira kuko araza kinjira mu nzu z'abaturage akinjira mu mabanke mu bucuru ndetse no mu nzu zikorerwamo n'abacuruzi. Bakaba bavuga ko ari ikibazo kuko bagerageje kuba babigaragaza kera ariko ntibahabwa igisubizo. Aha aba bashoramari rero bakaba bagaragaza ko bagomba gukorerwa ubuvugizi iyi miyoboro ikaba yacukurwa kugira ngo inzu zabo zigire uburyo zabasha kurwanyamo imyuzure mu gihe imvura yaba yaguye ari nyinshi. Inzego z'ibanze zikaba rero zarabyukiye mu gikorwa cyo kubarura ibyangiritse no kureba niba iyi mivu y'amazi yaturutse kuri uyu muhanda uri kubakwa kugira ngo bene byo bahabwe indishyi abakuwe mu manegeka kuri ruhurura y'amazi. Bakaba rero baratujwe mu nzu zigezweho bo naka nyamuneza ni kose kuko ngo iyi mvura iyo iza kubasanga hariya bakihatuye haba harasigaye mbarwa ubuzima bwabo bukaba bwaragiye mu kaga ariko ngo kuko bahavanye kuri ubu ngubu ni amahoro kuri bo. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali ni mugerero ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali busaba abaturage guhora bari maso abatuye hashyira ubuzima bwabo mu kaga bakahimuka kuko imvura ikomeje kugwa. Umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho y'abaturage n'iterambere ry'ubukungu Martin Urugeni yavuze ko abagizweho ingaruka n'ibi biza barimo kubarurwa kugira ngo bafashwe. Ubuyobozi bukaba buzabafasha aho yagize ati ubuyobozi burabafasha bitewe n'uburemerere bw'ingaruka umuturage izamugezeho. Abayobozi batandukanye babirimo turiho tugenza tureba ngo turebe icyo twafasha. Hari ibikorwa byangiritse birimo imihanda amateme nibyo turimo turi kureba ibyangiritse ndetse n'uburyo twakomeza kugenda dufasha abaturage kugira imibereho myiza. Akaba ari ibyatangajwe nyuma yo uko ibi biza bitandukanye byibasiye ibice bitandukanye by'igihugu mu karere ka Nyamasheke abantu bagera kuri 7 bakaba barasize ubuzima ndetse no mu bindi bice bitandukanye by'igihugu hakaba haragiye hagaragara abantu bahitanywe n'ibi biza. Ibintu bibabaje cyane ndetse n'ingamba zikomeye zikaba zigombwa mba gushyirwaho nk'uko bizagaragaye mu itangazo ryasohotse rigaragaza ko muri aya matariki imvura igiye kugwa ari nyinshi. Buri muturage wese akaba asabwa gukaza ingamba ndetse no gukomeza gukumira ibiza kugira ngo ubuzima bukomeze bumere neza. Ngayo nguko reka ngushimire cyane ufata umwanya ukabana natwe dukomeza kwihanganisha imiryango yagize ibyago ndetse tunifurize ruko ridashira abasize ubuzima muri ibi biza byabahitanye. Reka ngushimire ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiriye mu sa video kandi kuri buti tukura ukore subscribe wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tuba agezaho amahoro y'Imana va